Reka twongere tubifurize ibihe byiza bakunzi ba Halftime TV imwe muri channel ya online imeze neza cyane mu makuru y'imikino. Uyu munsi turi kwa gatatu tuitaki 14 z'ukwezi kwa kane mwaka 2021 twizera ko meze neza cyane ndetse tunihanganisha abanyarwanda bose muri ibi bihe turimo byo kwibuka igihe kingana n'iminsi ijana n'ubundi tuba turi kumwe twese mu kwibuka abatutsi bazize jenoside mu mwaka 1994. Twari tumaze iminsi rero twifatanya n'abanyarwanda bose n'ubundi mu cyumweru cyahariwe kwibuka. Ubu ngubu twagarutse mu makuru y'imikino, bitavuze ko kwibuka bihagaze, ahubwo kwibuka twiyubaka igihe cyose. Reka tugaruke n'ubundi mu makuru y'imikino, turi buze kuyasasanura yose gatanu kuri gatanu. Turaza kuza mu Rwanda tubafitiye inkuru karundura yo muri Rayon Sports. Niba uri umufana wa Rayon Sports, ndakurarikira ko iki kiganiro cyose uri bukirebe. Niba uri umufana wa APR tayara, amakuru ameze neza mu Rwanda. Ushize twari twasoreje ku isubukurwa rya championnat, turaza kujya kubijyamo byose, duce mu makuru yo mu Rwanda yose, ubundi tuze kujyana kuri Champions League. Ikipe bita Bayern Munich, defending champion, yaraye ivuyemo mu gihe ikipe ya Chelsea itaherukaga kugera mu kimwe mikino ya kimwe cya kabiri nayo yafatanyije na Paris Saint-Germain gukomeza. Tuza kureba na matches zihari kuri uyu munsi, tuze kureba n'andi makuru yose yagiye avugwa mu gihe cy'icyumweru tutari duhari. Byose turaba tubifite gatanu kuri gatanu nk'ibisanzwe muri studio. Tuba turi ububiri butagatifu bubahora ishwi abahabo butatu. Urakoze kuvumbura, uragira ngo bagufunge ubu. Aha. Ubundi habaho butatu. Aya nubu bibiri. Imvuri yana mashyiga baratatu. Eh, amashyiga yazi se? Amashyiga. Atara yanga yazagaza. Kuko kuri gaza harya barani. Ariko ubwo wahangiza umwana wa Icyo bita amashyiga buriya atatu, abaratatu ariko burangira ikaze ni rya inyuma. Kuko hari abiri abari imbere. Ameze nk'abakaseri babiri. Ewana. Inyuma hari irindi rimwe. Ni rya inyuma rero. Kera iyo ribuze inkono. Ngo havuyemo umwe twashira. Eh. Ari amashyiga rero ngo yavuye muri imwe rya inyuma. Ako ntabwo ajya kumva n'abahanzi baririmba ngo ndishyiga ry'inyuma mu njyana ya hip hop cyane. Ariko unabirebye neza usanga turi butatu, kuko n'ubundi kuri kamera operator tuba dufite aba hari umwe ari kugenda yisita cyane shidikanwa. Eh, uramukemanze sada long time wa. Eh, gihe cyari gishize ari cyinshi tuta mba mari wari witsimbye cyane. Ari gahunda umuntu zindi gahunda umuntu aba arimo zigiye zitandukanye zifite igihugu akamaro. Nabonaga kuri website n'ubundi bintu byose bimeze neza. Gahunda zo kwibuka zose ubu ngubu ushaka kureba abari abanyamuryango b'amakipe atandukanye, amafederasiyo atandukanye, ganyarukira kuri Halftime. Amaliste yose arahari, ushaka kuhagera ugasanga wenda hari nk'umuntu uzi cyangwa se ufite iyi foto cyangwa ufite amakuru kuri wenda ko yazize jenoside yari umukinnyi cyangwa se umunyamuryango cyangwa se arafite ahuri na siporo, ukaba watubwira ati gihe nyamara mfite amakuru hano. Kuko na federasiyo cyangwa amakipe ari amaliste baba bafite ntabwo ari liste finale, kuvuga ngo zihora zihinduka, wenda ukumva hiyongeremo umuntu, ukumva hiyongeremo ifoto y'umuntu. Donc nawe uramutse ubonye nk'amakuru ku muntu uziyeze jenoside, wenda ukavuga uti wenda hari irindi zina nzi cyangwa se yari umuvandimwe wanjye cyangwa se ndamuzi neza nawe yazize jenoside kandi yari mu basportifu, ntacyo byaba bitwaye kuba watubwira uti yitwa kanaka, wenda yakinagaha, nawe ubufashije igihugu ndetse n'abanyarwanda muri rusange muri gahunda yo kwibuka. Nibyo. Sasa rero amakuru yacu nabivuzeho muri introduction yatuvuga ko ewan ikintu bita ikuru hano riri tayari, ariko wenda tugira uburyo bwihariye bwo kuganira nyuma ya mikro, tukavuga tuti ejo bundi tugenda kutagisheshatu twari turi guharira kuri championa, tuvuga tuti iyi championa y'amezi abiri bimeze bite. Nyuma nza kubwira igitekerezo, ndavuga atari kuburi nta kuntu iyi championa n'ubundi byazagomba gutya, ko mbona ari byo mu Rwanda dushoboye bakaze bakina mu matsinda. Icyo bita amatsinda, ibyumweru umunani tayari, mu kinyagambo cy'umwe. Champion bakajya bahemba buri wa gatanu. Buri wa gatanu bikamera nka baba. Nko mu Bwongereza, mu Bwongereza bahemba ku gatanu. Cyane. Ku buryo muri kende. Nibaza ko byaterwa ni nabyita nk'ikira nka reform cyangwa restructure. Yego. Ya Ferwafa. Kabone na gashya. Ayo mategeko, ariko nge numviye icyo gitekerezo twakibaye. Kuko iyo ufashe amezi umunani, si amezi umunani dukina, hari 9 8 amezi umunani. Eh, ukazanamo n'ikipe y'igihugu niki? Hari igihe bifata usanga bifashe bimaze umwaka. Kandi tugira amarushanwa ane.
tugira championa igikombe cy'amahoro cy'agaciro n'igikombe cy'intwari cy'amarushanwa ne kwibuka ntago birimo muri football ntago kwibuka ntago bizamo ntago bizamo kwibohora se sicyo kiburiya cyita kizana nicyo cy'amahoro kuko nubundi dukina igikombe cy'amahoro nicyo kwibohora yego niyo mpamvu mvuga ni buri yo tuyabaze neza twasanga nubundi umeze umunani bifata cyane tugafata biri cy'amahoro tugafata biri cy'icya ubiteranije mu mwaka uhitugomba cyane ariko ugasanga nubundi umukinyi aye niba ari 100,000 niyo muri niyo akomeza buri wa gatanu bakajya bayamukubita kuburyo ikipe zivuga ati twe dushyizeho bije wenda dushizeho miliyoni 5 cyo guhemba abakinnyi kuburyo nta bintu byo kuvuga ngo hari birego byo muri Ferwafa ngo byo by'amadeni ngo by'amadeni urabize bakakure iyo tayimuhaye uyitayimuhaye umuntu kimwakicana ngo ibintu byo kuri banke ntareka ntaje bikozwe ibyo bintu rero karakanyuzemo twabiganiriho tumva twabisharinga abanyarwanda bajya bakina mu matsinda n'ubundi nka gutya bimeze hanyuma bigafata igihe gito kugira ngo bibyirinde kwa kugongana kwa ekipi nasionali na championa none bikanorohereza kalendari zindi z'imikino y'andi marushanwa akuyemo championa ubwo ni igikombe cy'amahoro nk'uko babivugaga agaciro ndetse n'igikombe cy'intwari cyo gitekerezo ngiyeho cyaba ari ikinyamibwa reka tuze turebe uburyohe bizaba bifite cyangwa se smartness bizaba bifite abantu bashobora kuyikurikiza tumanze dukora icyo bita sampling icyo bita kuyisogongera ewana shampiyona ya iminsi 60 ewana 60 hariya haraho bizagira umwana akagerera nyina niyumve ariko wenda twita tuninjira mu makuru direct nuko amakipe yemerewe kongeramo abakinnyi mu byumweru bibiri nubwo ngo era ku tariki 15 z'ukwa kane iyo ni inkuru nshya nshya kugeza ku tariki 29 z'ukwa kane ibyumweru bibiri nubwo ngo ikipe yemerewe kugura umukinnyi wo hanze n'imbere mu gihugu nahise nibaza nti nk'amakipe byari twavugaga hari abakinnyi usanga barangije amasezerano muri covid none ugasanga n'ikipe ntiri kumuhenda ejo mu gitondo twuvuga umukinnyi yanyanya yagiye mu yindi kipe bizatungurana ahubwo se icyo ngicyo nicyo ikibazo nibaza abitwa basekamana Maxime yageze kucyo bita ama transfer window cyangwa se bino byemezo igura nigurisha hari n'ibyemezo bitangwa na FIFA donc ubu byagenze Ferwafa urabona niyo nko muri Afrika ubanza twe gihugu u Rwanda turatangira champion noneho baranditse Ferwafa yafashe initiative irandika yakoresheje baba muri wini ravuga iti bwana FIFA ko twahuye n'ibibazo by'amadidane bya covid tukaba champion igiye gutangira abakinnyi amakipe menshi barangije amasezerano abandi bari mu bibazo byo kwishyurwa n'iki nta kuntu mwadukubita nk'iminsi 14 tukongeramo abakinnyi FIFA iravuga iti nta kibazo ubwo bivuze ngo rero uyu munsi dushobora kuzahura n'ikibazo cy'iki hari abakinnyi banyije amasezerano zo ahita avuga ati muranyongera cyangwa nigendere mbere yuko champion itangira amakipe urabona atagiye kugwa mu kibazo ewana ikintu bita umukinnyi ashobora kugira ati giye n'utama yanjye ngo ukomeze mukinire nduvuga ngo amategeko ubundi ukuntu amategeko ateye iyo umukinnyi utabasha gukurikiza kontra nta niba ari wamuhaye isubika amasezerano yemerewe kugenda cyane hamaze igihe kingana iki kandi ibyo ngibyo bikorwa mu minsi 90 amezi atatu none champion igiye gukina iminsi 60 igiye gukina iminsi umukinnyi yahagutegera kandi akaguca amafaranga menshi cyane icyo babakinnyi bafunga umutwe urabahupfa agiye kuguma umukinnyi aragiye guca miliyoni enye ku gukinira amezi abiri ari abakinnyi nzi ku itegeko baba banyerera ariko ejo nduzi ko nigeze kubona irambona Erika postinga kuri ni Facebook ni WhatsApp avuga ati nkeneye umunyamategeko reka ashyiraho akadomo araceceka ati nahise mpinda umushyitsi ndavuga nti kiyovaho ngaho kamarade cyangwa bamwimye icyo bita brassard kuko niyo ngo bari bamwijeje muri kiyovu bari bamubwiye ati ishobora kuba ari muri bimwe bemeranyijwe batakoze ushobora no kugendana n'agafaranga kubona umukinnyi amanutse ati ndakeneye umunyamategeko umukinnyi nka yari kuzi ubwenge ibintu by'amasomo ngo yarakakambye buriya ngo yize ngo yarize araruha Eric yaravuze ati nkeneye umunyamategeko kandi nawe ngo kuyitegeka rebaho ngo buriya bigeze no ku ifaranga za Equity Bank ngo y'imibare abone itari guhura bamumanura muri kwasiteri kumva ngo itegeko ubundi kintu kiryoshye umupira w'amaguru kumva ngo Ferwafa ishyize karandire hariya irakurikijwe nta isoni zijemo biba ari agashya biba bitarangiye ntabwo ari umupira wo mu Rwanda wagiye kwibirindura icyo bita ubu ngubu dutegereze inkundura y'abakinnyi n'amakipe igomba gutangira kuri wa kane nambara iratangira kuri wa kane muri Kiyovu niho birahera muri Kiyovu amakipe ubundi byihutirwa Kiyovu
Rayon ikipe ya Kiyovu Rayon namukura nafite abakinnyi bagiye basoza badafite yabo ahantu batari bukore ni muri APR na Police ariko nanone naye makipe yazamutse za Rutsiro na za Gorilla hari abakinnyi bari barasinye kuzamuka ejo bundi reka tumande tumene ifu hano hapana umuceri ifu hano itumuke tumurifu seritma umutoza mukuru w'ikipe ya Rutsiro oya bisengimana Justin bisengimana Justin ubwo impamvu mvuze seritma afite match mu kanya ubwo na Simba umva impamvu seritma yaranjemo bisengimana Justin ubu ngubu amakuru mfite ari kumwe n'umuntu bita seritma ahantu bita muri Tanzania yaragarutse inde bisengimana yaragarutse aya makuru urafite nyaryamyeho yaryamyeho bisengimana wako yaragiye nko kubivuze ahubwo wowe uzigenda igaruka rye n'urize iryo garuka rye rero yaragarutse icyari kimujyanye ntabwo kiracye mujana kuri nako kiracyari gupending icyari kimujyanye tumene hano cyatuwe shira ku meza ture tumure shira ku meza byose ni ahandi ari imyaka ijana ubundi oya shira ku meza kandi arakumwikira dire ubwo yagarutse iyo aza kubakirisha yaragarutse iyo aza ariko ikitwa telefone urabona ino buto ya yesi yo kugaturusha yari yaziritseho spog oya da uwitwa perezida wa Rutsiro yarayikanze henengeramo avuga turi ishwi telefone idafata aba we undi nawe karago ko gukupa yari yita Dar es Salaam ewana yari Dar es Salaam cyeritse nari oya bisengimana Justin sinzi mpamvu ari kumwe na Thierry amakipe ya Mutibo Sugar ari kumuhiga cyane izitwa za Police za GKT Tanzania ariko nkahita nibaza champion umuntu afite amasezerano y'umwaka erega ibintu nagafaranga hamwe usubu ngubu ni Rutsiro ariko yaravuze ati Rutsiro nabamuretse oya ubwo yakoresheje n'ijambo rishobora no kumubira rigayitse ati wari wabona umukobwa kugira ngo you are not my type aka ntago birambaho ariko njya mbyumva da mubaniga bimpubutse njya mbyumva ari wo bateye indobo umukobwa amubwira ati mumaniga yimpubutse njya mbyumva ngo bamubirinduye ari no wonzi uri muri koma nyamaye mu bitaro bya gisirikare biri Kanombe hari uwo babwiye turamenye nabona urumva icyo ni kimwe icya kabiri umutoza ibya sendinga twa twabivuzeho ariko ndashaka kongera kubigarukaho cyane urabyibuka ko yakojeje ibaba muri wino akandikira Ferwafa ayibwira ati bwana Sekamana ncumita ku kazi ati ndambura ako kazi ka DTN ati nyeneye umwanya aho ngaho muri Ferwafa uriya mwanya urabizi ko ni note ibihumbi bitanu by'idolari miliyoni eshanu zumye umeze neza bakaguha n'amafaranga yo kwakira abashyitsi transport communication se ni ingara yibonye avuga ati ku mafaranga yanjye mbwi Musanze reka manze umwanya kuko se ni ingabo ari mu bantu bize ari matoza yari izararuha nawe wizararuha asigira na barumuna ze yari izaraparika iki rero amakuru ayo si mashya amashya ni ayahe umu prezida wa Musanze Preside tushime Trump ese Trump aragira ati ibi bintu kuva nabaho nubwo bwa mbere tsuzu ati no bwa mbere nkoresheje umukozi akajya kwakakaza handi atanangiye ati bimeze bityo ati ko ntacyo nakwimye kese uzugaterura sene ngasa mu nzoga ntabyo kareka uvandi mu no mu Kristo mweranda ushobora kuvuga iryo jambo nturenga kuri 40 sene bakaba bana kugomba ntabwo ibintu bya bizibisindisha ntabwo simbimuzi yo yakubiswe pingu abari icyo bita kwijijisha oya polisi bishaka gutanga cyageze bamufata ko byari nukurenga ku mabwiriza ya covid kurenga ku mabwiriza ariko si icyaha ni ikosa kandi abantu ntawabonye ababikira bari ari stade neza nabo bari bari caki ntabwo nshaka kugira icyo mbivugaho cyane icyo navuga gufatwa ku mabwiriza ya covid natwe baza bakaduterura umuvandimwe bita oya ibyo ngibyo guma worose ariko hari igihe uzorosa rwabyuka yemvuga ibyonzi ibyo ntazi ubwo nawe uje bivuga zambiri zatuma umuvandimwe afata kaga afite akamodoka uvuga ngo ni imodoka kuko ni iracyari nshya narayibonye 0 km 0 ariko icyo nashaka kuvuga nuko bitashimishije ubuyobozi bwa Musa kuba yaragiye atababwiye ati ndagiye kuba yarafashe initiative yo kwa ngira nana bacyo abwira ati rero ngiye kugerageza ngiyeze kubaho no muri sector yacu ya journalism abavandimwe bamwe bandikira ikindi gitangaza makuru bagifite muduhakaze wabonye ibyakurikiyeho ariko finally bigenda neza burya amakuru hari rero umutoza bita Munyanyindi Jean Paul
muzehe wa kazi azagwa kuri tacira yini ewa hari igihe rimwe ari munsi imyaka 70 muzehe urumva amazi imyaka 30 urumva niwe umuntu wa mbere watoje aperi 94 aperi si 94 aperi ni muri 90 inyuma y'inambara muri 90 inyuma y'inambara ya genocide cyangwa aperi si niyo muri 90 aperi yatangiye champion yinjiye muri champion Aperi football club ibintu ubushaka nzi ko aperi aperi yari iriho kuva na kera muri 90 ikina champion ayo makuru yampe ariko nzi ko none se urashaka kumbwira ko yatoje aperi 95 munyanye ndi jambo inyuma ya genocide nibyo ariko ubwo ari kuko ikipe yari fitwe n'abari na nyakwigendera ntabwo abira eh musema kweli sose navango yari fondateur mu bantu bayifonze ubwo nawe yaraha ari mu bayitoje rero bwa mbere musaza niwe muntu wa kabiri wayifashe yayihaye gakombe se basa muze ashangwa ni kwa kuvuga ati reka ndyame ku cyubahiro eh nibyo rero turi kugenda twirukanga cyane munyanyindi urashaka kwinaga imusanze se biri kuvugwa ko baramufungira nta gihindutse rwose nta gihindutse the club was founded in June 93 nibwo aperi yabaye ikipe none iri iro 93 ariko yatangiye amarushanwa 95 95 ibyo numvaga byo bifiteho no siku cyane cyane noneho ubwo icyo nashaka kuvuga nuko munyanyindi nyuma yo guca mu makipe nka za police agaca mu makipe nka za mukura agaca mu makipe nka za PR na za Rayon Sports urabizi ko yatoje umugabo bita Kayiranga Batista amumerera nabi cyane yungirije wo bita Jean Marie Nagwabira urumva icyo ngicyo rero bivugwa ko ari we ugiye kujya hehe umusatsi ayo makuru bivuga ko sendinga natifata neza birashamo so tugurutse muri reyo kugira ngo tucunguze umuntu mwikipe ya Rayon Sport urabizi ko batangiye imyitozo umwitozo wa mbere barawukubise cyane yabakubitse makuru nyuma cyane ewa no umwitozo barawukubise hanyuma rero ikihutirwa urumva kumunsi wejo barakoze imyitozo urabizi ko bapimwe kumunsi wejo hashize yego ubwo rero ikihutirwa no gihari rero murabizi ko umunsi ishize basinye amasezerano bavugura amasezerano na score miliyoni zirenga 200 buri mwaka zatangwa mu myaka 3 ubwo ni miliyoni zirenga 600 mu myaka ingahe 3 Rayon Sports yasinyanye na score hashize agahe gato urumva score tuze score ni ikinyobwa cyane gisindisha niyo kigifata umwanya munini cyane yasinyanye amasezerano na score hashize cyane ariko biriya tubifata nka additional bifata nka additional points kuko kugira uzabona n'umuntu kwa kapanashe mu kabari kiretse uwo bitana uwamanye amoni b authentic kiretse iyo hari bwo bumenye ko package ya panashe igomba kwishyira hari noneho basinyiye amasezerano hashize agahe gato Ferwafa na Burarirwa basinyiye iki amasezerano ngo Rayon Sports no munyamuryango wa Ferwafa Ferwafa igomba kumenya icyo Rayon Sports ikeneye ku kibuga yego noneho uwenga ibinyobwa bisindisha urumva no umukonkira wa score asinyi na Ferwafa Ferwafa aho Rayon Sports iba urumva noneho score nayo ni icuruza product zisa ni za Burarirwa nawe ari kuri Rayon Sports inyuma gutya yego ubwo icyo gihe ugahita wibaza bazahurira he ubwo Rayon Sports asinyanaga na score ari amasezerano mashya mu nzove twe abanyamakuru b'umwuga twari duhari twibarije uwo bita Uwayezu Jean Fidèle akugiye hongera retade wa muntu retade Uwayezu Jean Fidèle turamaze tuti bwana umuyobozi wa Rayon Sports kusinyanye na score amasezerano akakaye anaruta ayo buraje gufitanye na Ferwafa ukaba uzabrandinga score ku myenda ku kibuga naye hose icyapa cya score n'igice kirana n'icya Burarirwa urwo ninde uzajya hagati urumva turamubwira ati ntabwo rejo nari hagiye kuzavugira imigeri yaba mani power bagigira ku mapankarita icyo bita competition yadusubije mu magambo agira atya abashaka iyo video bagiye kuri half time iyo video iriho tayari iriho rwose abisobanura turanayikubita link cyane muri iki kiganiro yarasubije mu magambo make cyane kuko ntabwo ajya avuga amagambo menshi naramwemeye iki urana nk'umuntu uvuga amagambo menshi ari umuntu ubwira umubaza ikibazo akubwira ibintu ukabura aho hera yaravuze ngo abo ni abasivile ni bavuga menshi kubera ko nanjye ntari umusivile ni mpamvu nkundo utari umusivile ariko n'abasivile nkamwe tuba tugomba kubana namwe kuko
nta myaka ijana mu magambo make cheke ikibazo cyawe uwo Yesu Jean Fidèle amakimara kumaze icyo kibazo yaravuze ati yaravuze ngo twe Rayon Sport twasinyanye na Skol ati kurundi ruhande Ferwafa nayo yasinyanye na Burarirwa arongera avuga ati twe rero nka Rayon Sport ibyo tugomba Skol turabizi ibyo Skol tugomba turabizi nkuko Ferwafa ibyo gomba Burarirwa ibizi na Burarirwa ibyo gomba Ferwafa barabizi ati ni ibintu buri ruhande ruziranyeho n'urundi ati buri wese azubahiriza ibyo asabwa ati ndumva nta kibazo bizatanga bizateza nanarize oya buretse ndabirasira cyakome ubwo turavuga tuti nta kibazo ubwo tuzaba umugabo tuzamubonera ku kibuga niba baraje gukora inama akavuga ati nyamara ibi bintu aba bahungu batubajije bishobora kuzateza ikibazo kuri uyu wa gatanu hari inama karundura kuri Ferwafa kwa gatanu kwa gatanu iyo kwatsa umuriro hari inama izahuza abakungu Ferwafa Skol Reyo n'intumwa za Burarirwa hanyuma se abavandimwe bandi ko numvise n'abavandimwe ngo Canal Plus oya kuko Canal iyo yireke ntabwo turashaka kureba ikinyobwa abahuje ikinyobwa turashaka kureba ikinywaje nduvuga ngo iyo inama izabirimo Ferwafa ariko nge hari Burarirwa Reyo impamvu ngewe nima izo mandi zingombo zihari bwanga ikintu bugiye kwigaho rero bazaba bagiye gushyira kusasinzobe bavuga bati bavandimwe mwenge kinywaje nandi turakenga Rayon Sport ni ikipe dukeneye muri champions Burarirwa nayo ikeneye abo bafana ba Rayon Sport bagiye kureba ese ni gute twakorana tutabangamira rubanda niyo topic yingenzi zabivugwa bwana na makuru nge mbihereye iyo ngiyo iyo nama igomba kuba kuri Ferwafa izavayo igaragara kwa gatanu igomba kuba ira wikro itagira umunyamakuru ubwo usibye nge uzabuze ibiri kuberamo nta wundi muntu kuko nsigaye mfite icyo bita itoroshi reka electronic bivuga ngo iyo nama izava umwanzuro bazafata ngo ibyanye no kwamamaza kubibuga kuri Rayon kuri Skol na Burarirwa aho Rayon Sport iri gukinira bizajya bigenda gute nicyo ngo ikizaba yiga reka nkwibarize ikibazo kimwe investigator Saddam Mihigo Ramadan Karim asante sana ikiragira kiti uruganda bita Azamu Azamu Group Limited ngo reproducinga ibinyobwa bidasindisha pe bidasindisha cyane ibyo none se Skol si producing bidasindisha ariko mainly ni bisindisha kuko n'ubu ngubu duhagurutse hano we naguciye mu ijambo duhagurutse hano tukajya mu nzove twahasanga ama hektolitiro iyo Burarirwa izana ikira kinyobwa cyaje gicishije muri Coca-Cola ntabwo icyo kibazo cyari kubaho n'ubundi kigomba kuza kuko nabakubwira babiri inganda zenga kucya Azamu itari muri opera iburi yo Azamu se hari ukorana nariyo ikorana na Kiyovu na APR kanazo n'abanyamuryango ba Ferwafa ubwo nabo bazakora inama nk'iyo yero koko marire iyo ngiyo kubera iki bashaka Rayon Sport Rayon Sport ikintu cy'ambere ugomba kumenya nuko kubera ko igira ambiance nini nako igira audience nini igira audience nini buri gihe buri iyo urebye abantu baza gutera inkunga umupira w'u Rwanda ndaguhurugero abayovu benshi n'abasilamu nta n'umwe igisembuye bose bazaproducing ikinyobwa cyazamu ariyo inaje twahoze tuvuga na zira za pombe harya bazita ngo iki embe iriya myembe yabo yego nukuvuga ngo biriya nabyo ukuvuga ngo uzaba uruzinze Burarirwa za ruzinga ba bantu bari kujya gute n'ubundi na Kiyovu kubera ko ifite uwo muterankunga uproducing ikinyobwa nibaza ko nabo bazagira inama ubwo Ferwafa igomba kuzenguruka amakipe afite ibyo bibazo za APR na za CETRAF kwa Musanze bakavuga ati bakavuga bati izo nama igomba ubwo ishobora kuba ari turumu igiye kuba none iyi nama kugira ngo kwa gasogiho nta kinyobwa kiri babirinduranaho ubwo kwa Kenisi ho nta nubwo banahingukana icyapa ubwo nduvuga ngo ihubwo bishobora kuba Ferwafa yashyize baro hasi ikavuga ati rero banyamuryango dore twa tubonye kunyu kamanutse reka tubigenze gutya kugira ngo kunyu tukakire ariko wibuke Close iri mu masezerano ya Primus izahagarara ikinyobwa cya Burarirwa na Ferwafa iravuga ko igihe cyose haba haje umuterankunga utanga renze ayo Burarirwa yatanze amasezerano azahita seswa direct njyewe rero icyo mbona hano umuyitwa Skol agiye gukora icyo bita kubirindura umuntu akaba umupira wose ucakira uraje urebe iki giye kuba hano hano ariko numva ko cyangwa kimwe cy'azamigaruke azamu rero igomba kuba
amakuru ngewe numva ntashidikanyaho nuko iyo operation izaba irimo abagabo b'inkoroko harimo uyu muzungu bamwita Ivan Urfayet mubiri gihari ya umuvandimwe wo muri Azam na bavuga ati ngende tayari hani kofi ndayifite urebye ejo kwa gatano bizaba bireba Saidi ya Rayon Sports gusa wenda bashobora kuzakurikiraho za Kiyovu kurikiraho za APR kuko urumva ntabwo bose bahurira mu bango bazaba bireba kuri Saidi ya Rayon urumva ubwo Ferwafa ushobora kuba yatangiye campaign yo kuganira n'amakipe ifite abaterankunga bafite ibyo producing binyobwa operation tuyemereye abareyo live operation product tuvuga ati kwa gatano bagomba kurara bamenye icyavuyemo direct ariko no ruca abana Ferwafa yakoze amafuti aya nabwo namafuti reka nkubwire reka nta muntu uvuga ni indya mu kanwa nimwe kwemerera nimwe gufata icyo bita umuntu ukavuga ati ngwino wowe ndabona ngiye ndi se wabana nabashije kubarera yishizeho umuziki hano ufata imfura yanjye uyifate ugende uyishira amashuri yose bo igihari cyo nuko bigomba kuba bigenda neza kuko gatano tuzamenya cyabivuyemo gusa iyo nama igomba kubera kuri Ferwafa kuri wa gatano ya sedani bana hari kindi kiri mu Rwanda ni ikipe ya Rege Volleyball Club yamaze kuba ifata gahunda yo kujya ubita isuse muri Tunisia aho bagiye gukina imikino ya Champions League n'imikino ihuza amakipe y'abayobembere iwayo mu Rwanda zagenda APR ndetse na Rege APR zagenda ejo ubwo ni kuri uyu wa kane mu gihe Rege yo saa 7 z'igicamunsi iraba yuri indege barachi Doha Istanbul bagani Susi ubwo imikino igomba gutangira gutari 15 kugeza gutari 28 n'umunani bagomba kuba rebari yo tayari cyane ubwo rero ikigaragara nuko abakinyi benshi abakinyi b'inkorokoro babamanuye abo bagiye batira mu makipe atandukanye nabo bagiye bagura barimo base w'Imana Jean Paul baguze muri UTB nawe arimo abitwa abantu agengwa tayari ubwo urwo rutonde mukanya no kuri half time urabara uriho mukanya rwanditse neza ariko no kuri Twitter yanjye rwose ati Migo Saddam ruriho mugiho murebe ikintu gahunda zifasha ibintu byose bimeze neza cyane ubwo rero mukanya mbere yuko tujyana iburayi mukanya muri VPR cyangwa se Vodacom Premier League ikipe ya Simba Sports Club urwo nashaka kugarukaho irabiterana na Mutibosho gahita Imana tsiri guhera ku isaha isa 9 cyane ubwo murabizi ko ikipe ya Yanga yanganije na KMC kimwe ikinamo migi nigeza kina minota 90 ari kuri Haruna nawe ni yari muri 18 Medika gari uyu munsi turaza kureba se ibitego araza kubyongera kuko bimeze nabi afite ibitego 8 anganya na John Boko ufite 8 nubwo nawe yaravunitse ibitego bicyagize cyane ubwo rero yes ubwo rero birasaba ko yikamata uyu munsi kwa Hitimana Tsiri ubwo match yo tugomba kuyikurikira ubwo amakuru ejo nzaza mbabwira nti kagari yakinye iminota niyi Kumugana Afrika ukiriyo rero. Kumugana Afrika naho ako wakuzereza muri Afrika kugira ngo nawe unjyane iburayi. Kumugana Afrika bita pizza musimano n'umubona. Umutozo arahiri. Yaraye aca ki gihembo cy'umutoza mwiza hariya mu Misiri. Ukwezi w'umwaka. Iwa sezo. Ubwo rero ikipe y'igihugu ya Misiri. Ikipe y'igihugu ya Misiri. Barebye yatwaye Champions League bareba kuniye bakijyanye mu marushanwa ahuza amakipe bayambere ku migabane. Bareba n'abagejeje yes baravuga batakira. Icyo gihe mu gitegurwa n'abanyamakuru abantu bose afite Rayon Sports bagafata ibyemezo. Ariko mu Rwanda byarananiranye. Byigeze kubaho. Byarabaye ariko byabaye nkaho mazi yamenetsemo acide yese atokombera. Ubwo Misiri ikipe federation y'umupira w'amaguru mu Misiri bavuze bati pita musimana tukubitere farao ugiye ifatanya na arahiri bibe nka Florai Benge kwanga bamucakizere farao ajye toza ba Mohamed Sara ba El Nini Ewan afatanya na za arahiri ni nyuma yuko azabibasha Misiri buze qualification bavuze qualification bavuze ati reka tuyimuhe kuko rako n'ubundi dushingiye kuri arahiri ajye bifatanya wa muhitira miki kubifatanya cyo gufata kimwe icyo bita nta bihanga bibiri mu nkoni imwe nge namugira inama yo kwigumira muri arahiri kuko buriya na buriya Florai Benge n'umutoza cyangwa kanabifatanya ariko ari vangavanga kanabifatanya kuko abakinnyi benshi muri aba bava muri arahiri byanamworohera byavanga nabwira akabikirumira habiri uko ashobora kwidegembe akajya muri arahiri muri referao bakamubirindura ugasanga yabuze nakazi ko muri arahiri kuko n'ubundi ekipe nationale zidakina buri munsi nabwira ni icyo ari umwarabu ishike mu Nyafrika yepfo bamumanuzi nkundi barabo barikunda cyane baranamutangiye hari uwahoze akinira arahiri yari ikintu kipe gihugu izina rye riri kunjabuka yavuze ati yego
Musimane n'umutoza mwiza atereka abakinnyi be basubiye hasi mu byanjye na physique ata bakinnyi urabakoraho bakagwiriye ati mvune zirabamaza ati mu myitozo atanga kiritwa physical fitness ati nta manota nabiri namuha ku 10 cyane indi nguru ya nyuma wenda abantu batamenye ubitsa Denis Onyango umuzamu w'ikipe na waswa nabonye barajyanye yamanitse ga cyane yamanitse ga yandikiyo bita Moses Magogo na uri mu mazi abira cyane bavuga bati ameze nk'uyu wacu ibintu byawe nayo wacu nawe na Moses Magogo ni mu mazi atogota cyane umugande nawe bageze muri Afukona gakubitwa bugigi yagera muri cana gakubitwa bugigi cyane umugande yarandiye gushye kuburi nota rimwe mico minutine aja yavuze ngo no kubera ngo mico minutine muri Zambia yaravuze ati kipe kuvuga Makinstry Makinstry bayise bamukubita icyo bita igihano cy'imisi 30 yaranakirangije baraceceka indeterminé niko bakita nibyo rero twari turimo ubwo rero ariko kandi gakuru gacaracara uwo bita Ahmed Musa kapiteni cy'ikipe y'u Rwanda Nigeria yavuye iyo ngiyo kuzerera za buraya na za hehe muri Aziya araza muri Kano Pirans ngaho ubu ngubu ntagiye gukira umupira cyane wa mutipe usa n'abakame cyane nibyo ubu ngubu bwageze muri Nigeria abona ikipe zo mu Rwanda nizana mugigira Ahmed Musa na bakame n'uyu mugabo wandika ku isimbi Kanizius babantu ko ari batatu uzabacunga kibazo Kanizius nuka usa nubyibushye mu maso kandi baragabura n'abarumutse abyibushye jo aratose ntago muza nanutse wowe yagendaga akubiti nkokora hasi uheti ntugu turamusoza kero Kanizius kagabo dukunda kumwita kangabo cyane ubu abayibereye yakundaga kangalo ishwi hari umuvandimwe w'inshuti yacu je wandika ikinyarwanda n'abakandika wenda ngo ikipe y'ingihungu neka Eh. Turavuga iyo kagabo rero tugiye kubigoreka turavuga ngo yitwa kangabo. Ubwo se se we mwabwiragara twagiye. Eh, ubwo rero watujyana ku mugabane w'Iburayi. Ku mugabane w'Iburayi ni ijoro rya cye ni imikino irushanwa rya kabiri rikunzwe ku cyangwa se rikunzwe cyane ku isi. Nyuma y'igikombe cy'isi UEFA Champions League iza. Izi ifata intebe. Yego. Anyuma amakipe yakinaga imikino yo kwishyura imikino ibanza ikipe ya Bayern Munich n'ikipe ya Paris Saint-Germain byari bitatu bibiri ntago twabonye ibyo bya Bayern Munich ya byari bitego bitatu bitatu bya PSG ibitego bibiri bya Kylian Mbappe niwe bita Marquinhos rwose atsinda ibitego bibiri hanyuma Bayern Munich yari yatsindiwe niwe bita Thomas Müller n'uwo bita na Chupo Moting. Rero haje kuba umukino wo kwishyura mu ijoro ryakeye aho Bayern Munich yasabwaga ibitego bibiri kuko yari aho bita Parque des Princes. Parque des Princes kuhava byabaye ikibazo. Ariko iriya bisi ya PSG nayo ikemanzwe. Ndayemera cyane. Iriya bisi wapi ikipe Pochettino kudefend ibyagezweho. Nicyo igitego Chupo Moting Eric Maxime Chupo Moting iriya kibonye kuri kuri pass ya David Alaba. Yego. Ariko mfite ikibazo kuri ramikinire baramakipe reba inkipe nka PSG ikeneye igikombe nibyo koko yagomba kudefanda ariko uyu mutoza Frank wa Bayern Munich nawe ndamukemanga ni gute ufata umuntu abakinnyi ku myanya badakina ugahengeka kandi nundi nabo bahari nkagenda ku ikipe ya PSG ufite abakinnyi nka Verratti ushyize benchi cyane ikintu nkubwire ikipe ngenda Ubundi ubundi umuto muri nyesho tumwemera mu mutozo muhanga nubwo avanga ara defanda araparika nabyo urebe no munsi Real sirakina na Liverpool Real si ikipe yataka naje urebe niri bukore irakira 9-1 iraparika bisi barakina 9-1 umva ubwo rero kuko nabibonye Asensio na kara kavandimwe kuko Asensio arabizi ko kuri karaswa ari aruhukije agomba kuza akamera acanye ku maso cyane agakinaho bita kuri kabiri afatanyije na kara kavandimwe izina ryako ririmo riragenda ni Danilo ninde ririmo riragenda ubone mbega nuza ari gukina batanu batatu babiri ubwo rero Chelsea nayo yatsinda ya kipe yakomeje ibanjije gutsindwa kandi yana paritse Bruise Kara system ya gatatu kane yari system gatatu kane kabiri umwe yego ukwinjizwa n'igitego cyane umunatamiro cyane na gatatu uwo bita Christian Pulisic ni we man of the match cyane ari nako kwa PSG na Bayern Munich witwa Neymar Junior Santos kucya tabaye Kane Navas Miss Rwanda rwose ni we baye man of the match Kane Navas agomba kuba man of the match Navas igitego bakimutsinza agaramye cyane ama save yakoze ni danje ako Neymar ako Kane Navas impamvu Neymar yabaye man of the match Navas arumwe abanyezamu bakomeye bamwe mu kipe ikomeye ariko batajya bavugwa nyine batajya bajya kuri calibre
ni nkuko wambira umuzamu bita Ian Obrak wa Atletico Madrid nyoberwa impamvu atajya ku rwego twamugenye nk'abandi mu Rwanda nk'abantu babakinyo barabo hanga ariko wahereye kuri umuvandimwe se jo bundi bicaje inde mwikipe cyo bamwicaje bamuziza ubusa ndese umuvandimwe bita vuye kure nubwo adakina mu Rwanda Emerson yakinye macho ariko ndikuvu none se ugira ngo umuvandimwe ajya gutera amawashi reka twivugire muri club umukinyi ishobora kuba ari umuhanga ariko kugira uzasanga bine yahitinze wowe n'usanga n'abantu baramuzi umuzamu mu Rwanda ari umuhanga abantu batigeze bamenye yitwa Bikorimana Gerard yahaye igikombe Rayon Sports ariko yarahitinze wowe ngo yarahitinze ariko national team ayumva mu bitabo iho wita mu mvaho cya niwe ariko yagombaga gucakiramo kiragiye batwara igikombe niwe yagombaga guhita afata ariko cyagiye hari abasizamu bakomeye babakame bandori bameze na Gerard kuri penalty twese twari tumuzi cyane ariko undi muzamu wende wongo nawe twamuvuga undi mukirinyo wende ukakaye ariko kugira ngo azatobore nyine abantu usange barana mu muzibo bose uvuga ati aci hano abantu bayagare bukuru Christophe ayagenda bukuraza umupira uramenye n'ukuri kose byihorera ubwo uramukubise hasi bukuraza umupira nyine arahuzi kugitike wowe mbira none se ubwo hituhera kumuvandimwe muri police munyakazi isufurure nawe nago mwemera ubwo gashaje yabwo rure twamugeranye na banavasi na rure kabisa nagajya bashaye tugafata abakinyi bita ba Mpunzimbizi Mohamed Mpunzimbizi na Emedi Mohamed Mushimana Mohamed bura Mohamed nawe yagiye hamagarwa ariko acha ajya yakina byagira ikibazo kimwe ariko nawe ntabwo ari umukinyi abantu bizera cyane nyine sinzi impamvu nyine ubona abantu batamushidukira cyane na Muvandimwe Jamari buriya Jamari Vianney nawe in silent killer undi mukinyi ubukaka ariko abantu batitaho Dominique Ndeshimiye Antoine Antoine Dominique ataka ataka abari ba top score buri gihe abarimo ariyo kugira uzume bana mukoze kurutuga ati ngwino ikibazo gikomeye undi mukinyi umuntu yavuga nawe excellent kira buri ya cereka tugiye mu makipe yo muntara twagezeyo huko mu makipe yo muntara abo bita Musa Ali Sova niwe naringiye kuvuga yesa nza nawe niwe muntu abantu batajya cyane Sova ushobora kumushyira no muhanda abantu bamumenye kandi umupira zi my friend azi umupira mwinshi cyane aramuvandimwe ukina muri TSL ari izina gye riri kugira ahubwo yagiye muri Marine wita Gikamba Ismail Gikamba Ismail nawe ni umuntu wa silent killer undi mwa mu Espoir bamwitaga umukongomani yitwa kapiteni wabo Chambade Chambade ni umugwande umugande buri numvaga ari umukongomani ariko barabo sabanyarwanda shatse babihora undi muntu ushobora kuzagwa muri icyo kintu ni umukinyi bita Nsengiyumva Irshad yakinaga muri Etincelle hagati mu kibuga ari titire imyaka nk'itatu ikurikiranye yakinye muri Marine kare wo muri Marine ubu ni hari yambara nimero 26 tumwita Paul Pogba banagenda kimwe azu umupira mwinshi cyane bavuga ni nk'izariyo zijya kugura ba Jean Vitali Urega umwana nkuri yari hari ariko ejo bundi wari uri kunsomera inkuru ya uyu muvandimwe bita Donkor Prosper Kuka ni Commodore Donkor Donkor yabonye ikipe yabonye ikipe na uzanganira no mu agent we mu gitondo cya kare arambwira ati yasinye umwaka umwe n'ikipe rwose yahariya muri Ghana ikipe kinini kiciro cy'ambere Donkor Prosper nawe yaziza akavuyo n'abavandimwe yewa akina mu ikipe yitwa Rayon Cities hariya muri Ghana mu kiciro cy'ambere ikipe ifite icyo bita Premier League yatsinze ifite igikombe cya shampiyona 2015 muri Nigeria Ghana muri Ghana ifite igikombe cy' numva ko ari ikipe nziza ni ikipe ikakaye bigiye guhangana na ya makipe ejo ushobora kuzabonera ari cyo cyane na za police na za East Kigali muri confederation ya muntu ko bimeze ari ikipe ya Mirafa rya niye bayita Zesco Zesco cha tayari amakuru ni Zesco ni Zanaco uyu muceri ni Zanaco ni Zanaco reka uyu muceri mbendetse kubumenya mena hasi oya reka mbendetse tusuke hasi ejo Mirafa ntabamwiciye ejo ejo nzaza ngufite hose mu masaha 72 ashize twaraganaga mbira ko kitwa work permit ari urucabana cyane ariko ngo habure cyumwe cyo bita amatsinda ya Champions League tayari muvandimwe kuri stari ariho aryamyeho cyane tayari rero ubwo dutegereze ko azaba uzimya ewan ngo basige bamwita kapiteni ngo niwe mukongwe muri bazi ko ngo mu Rwanda nta mupira none ngo bari kumwigisha kuba yakina 10 n'ugukina 10 inyuma y'abataka akaba yakina ku 8 ajya ku 10 cyangwa akina gatandatu yo kuzimya umuriro hariye Mirafa kare box to box nta gihahagira box bra yuzi gukina box to box ni 10 muraritera nyine akina zone hari abakinyi bari bameze nkawe hari ubita Faisal Salum Abdallah Feitoto najya fana abatoza benshi Faisal Salum bari gukina 10 muri Yanga agakina 10 mu kipe cy'igihugu
kandi yari typical number 6 anakina n'umunani nuriya mu muvandimwe mushuti wawe triple c mwamba rusaka we akina hose niyo system yaje akina hose ariko ewan yaje akina umunani kubise kuri gatandatu ibinakora ya bibaza impamvu sha mu bundi yitwa Mr. Everywhere yameze nka Steven Gerrard mukanya arabacenga aho bitaba Baraka Majogoro umwe mu bakaseri beza cyane bari barafite Madrid fita amaguru ya metere nye cyane reka tuvuge no ku mikino ihari no munsi twabikomoje Manchester City irabi mu Budage yagiye muri abita Signal Iduna Park irasaga igitego kimwe kuko byari biri kimwe irakibona cyangwa irakubitirwa Signal Dortmund irakibona ari hubwo icyo ntegeje kumenya Guardiola ni bitumuziho ntagerenga kimwe cyangwa agiye guparika urabureye kugwamo na Monaco gakurwamo na Lyon bagiye kumwataka ku buryo bibira bya by'amabisi uri gukunda muri no minsi gese muri system zo gukora ufite ibitego bibiri wizinga cyangwa kimwe nakubwiye ngo uraje urebe batwaza bakomeye fanga uri kibuga mu gakina bibira byo bya Chelsea yawe yaraye iparitse kanatsindwa ariko se buretse gato uza abantu yarijije ariko byihore amarira y'abantu kuri stati nari bagankumumirwa ngo gatatu kane kabiri umwe ipari yahiye icyambere nicyo bita promotion cyangwa se qualification qualification ariko idatanga arizo bita qualification is re-promising. Promising qualification na qualification zo kudandabirana. Real Madrid ni ikomeye. Real ni yo kipe izatwara igikombe mbaye mbivuze. Eshkwida. Mbaye mbivuze. Kuri bari abasaza nta kitagize. Real Madrid nta kitagize. Sawa. Yego. Wakonabonye Sergio Ramos nyuma ko yaravunitse yarwaye na COVID. Na uri yafite umwako ariko ubu ngubu dusigaye tumwita bisanga abagabo. Sergio Ramos egeye bisanga abagabo. Amase mbona ari muri cadre nka ba Foster biwa. Ubu ni yabagiye. Nawe ari mu bantu bara. None bya mudadirana kagenda agiye wa muntu. Ramos. Eh. Ari marasaza. COVID imvune. Ari kubyina hajya bagerana. Eh, bantu kubyina mataha. Gutamba vamo. Gutamba vamo. Yego. Nibyo reka dusoze kuri iyi topic twa dufite. Tuzongera ku munsi wejo. Ku munsi wejo ngiye ahantu bitiremera. Sakunyinga ndabandiyo ejo ndagukubita inkuru y'umuti reka ya yindi sharira ikintu cy'umwihari ko agomba kutumenyaho half time inkuru buri wese nshya agomba buri munsi umuntu uzabura inkuru nshyashya hano mu makuru yo mu Rwanda hariyo ngiye kumanura ejo kuri Saddam ndahita mwaka icyo bita sosiyete zose namuhaye zijyanye no gucukumbura uzi ko nsigaje certificate imwe nkahita niyo twa bita pro reka undi semi professionnel ugahita tuba nka umuntu umuvandimwe ewan Asoni mu Rwanda mu Rwanda umunyamakuru dufite mu pro n'umwe cyane babiri Ive Bucyana niwe mu pro niwe tugira buriya se bari abavandimwe perezida wanyu ntaje butoyi se aba butoyi tubita bo nge bunzi ni Ive ni Bucyana nange niwe nzi niwe pro niwe muntu bwo tuzanabisobanura kugira ngo umuntu abe pro bundi bi wowe n'umuntu bita ako nanjye ndi gukabakaba muri abantu ewan bigerera mu rugo no mu gikono ubu none naje nje ngiye kubakubita amakuru y'urwembe ejo ndabakubita indi nkuru nshyashya kare tuhuza umuvandimwe bita PS kamubwira shema didiye maboko rwose n'umuntu w'umugabo cyane kubera ko yaramwe ngo ngusuhuze ubwo nari muri assembly ya komite olympique yaramwe ati uramuhungu mukorana yaramwe ati uramuhungu mukorana wirabura agenze make ati oya yaravuze ngo umusuhuze ari kubizamo neza ati ntacike intege kandi ntazirare ati azakwigireho yaravuze ati uzamubwira kwigira twabahaye sho twatumaze iminsi tudahari niyo mpamvu amakuru ari menshi ariko reka tubizeze ko ku munsi wejo tuzaba turi tayari gatanu kuri gatanu kuri half time ibintu byose utarakora subscribe rwose nyabwo uri gucikanwa ikintu biti kuri ryo mu Rwanda turimo turabategura icyo bita operation championnat tubaga ati kuki badashyira fixtures hanze kuki batavuga ati ibibuga bizakoreshwa kuki batavuga ati amakipe azakina gute niyizamanza kwakira indi cyane bimeze bite ibintu byose turi tayari mu gihe haburi iki igihe kitageze no kubyumweru bibiri cyane cyane byose tuzaza tubigarukaho cyane turabashimiye cyane reka twifurize igisibo cyiza abasilamu bose cyane urakoze cyane n'umuvandimwe uri irubavu rwanjye buriya iyo kuno kwezi kwageze nta pressure mfite cyane ubutuje na fakture zibazagabanutse aha ariko umuvandimwe ari genza n'umuceri abantu bakakumenya Nawe nzabivuge icyo wakoze kuri uyu wakangahe harya hari kwa kangahe tubikirane banga Aya birambye nzabivuga ku itariki 20 z'ukwa gatanu ndasuka umuceri hasi reka ibintu wakoze byose
bira operation ubu ngo ndi kuyandika nitoze nihaye ewan ukwezi kose ngiye ntondeka kantu kukandi cyane iminota dukoze ewan nyinshi ariko reka tubashimire cyane ndanagushimiye kubwo ne nangire ka ngushimira rwose kuba wegutse ukaza mu kiganiro abantu ibintu byose bagomba kuba bimeze neza cyane turashimira umukameramani wacu nubwo tavugaho rumwe ukoresha nubwo tavugaho rumwe ariko agomba nako kwigaragaza ni mubi cyane tumuhaye kwezi ko kugira ngo nawe twemeze tuzamuzana tuvuge tuti dore wa muntu ufata no mashusho professional camera ubwo abantu bari burebe amashusho bavuga ati baratubwira ati baze kutubwira bati uyu muntu yafashe ni muzima pe cyane ubwo comment ni izi camera nizi zari nyinshi tuzamugaragaza hano bamurebe agomba kuba zano gatandiko tuzamushyira kuri platform cyane no muntu wa mbere kwisa ufite inyinya ariko agira ubwoba bwinshi cyane ndamwe cyo bita actress bamwita medi aza bari captain wa medi yayikuyemo iyi nyinya ravuze ati bakoze rayina apo medi ari kuyikenda inyinya itakuramo cyane vuga ati munashyira kuyikenda gute mushaka kugira hagati mu kibuga turabashimiye cyane dukoze isaha waraye ani kibabitwaye cyane umunsi mwiza kuri mwese ciao.